maso ya Yesu ndashaka kugira ngo tumukure tumuzane iyo asiganye ngete reka mbere no kwa intasho nataraniye ikagati shabana ke ntwanzi kirindi mure kabarore nana bimboko nana irurenge nataraniye imbuga ngari kigari cya busheshe nyabubande rwahi iruri aho sana nataraniye ku cyagwa aho sana nataraniye barambiye ngo mwaki intasho za bene so muzakire bise ashinda rindi kanwa muri paruwasi yacu ndetse n'itero navuyeho bambwiye ngo mbahe intashyo muzakire nagiye ahantu henshi ntabwo naharonda nyinshi cyane igihugu narakizengurutse imana yigirira neza rero twavutse turimbana indirimbo ivuga ngo ndabaririmba ibyo wamfiriye umwamunze mfite icyaha nararutse kugira ngo dutangire itangiriro ryacu turirimba twinjire mu ijambo neza ndabaririmbira ibyo wamfiriye
Thank you.
Hagari, Hagari, Jerusalem, and this. You have to say, what I was.
Ariko ikavugana n'abantu bari ngo ni muhuru Yesu atuye mu buyeri.